Mugere nabwo iminota mike cyane kugenda dukurikira mu kintu ukomeye cyane agiye guza ikipe ya Apple FC ndetse na ikipe ya Al Merreickh Bentus yari ya muri Sudan y'Epfo mu mugi kabisa witwa Omdurman ne ikipe yitazira izina nka The Red Castons cyangwa se The Red Devils amashitana atukura nkari azina bya ikipe ya Manchester United bafite ayandi mazina bihimba yari mu Sudan ye aho bita ngo Omar Al Hal bisobanura The Growing Red so ne ikipe y'umutoza Joseph Gomez Jose Gomez araza kubahanganye na Darkonovic mu Nyaseribia reka tura 11 rero bajye Kubanzamo Kumande Zombi nyuma y'icingo Oye nibyo nago wibeshye ishe TV niyo televiziyo rukumbi hano mu Rwanda ikora kuri murandasi ikugezaho amakuru ya Sipolo kandi kujya ishe TV tuganira n'abagira byo ugasobanukirwa igwa n'igwisha ry'abakinnyi akarusho twihariye nuko tubogereza championa y'umupira w'amaguru mu Rwanda Rwanda Primus League mukamenya abazina y'abakinnyi mukunda hamwe n'umunyamakuru wacu tuyishimire Anastasia aka T-Stasha Teacher Stash mwarimu w'imikino umupira wacu tukunde duteze imbere siporo nyarwanda muhire Kevin Nationari barafinda baba juju ya kwizera Driver sabu shot kabisa. All right kabisa. Ubwo rero munyemere tuzamukira 11 ashobora ko hanzamo Kumande Zombi haba ku Rwanda rw'umutoza Jose Gomez wa ikipe ya Amlek Bentus mu gihugu cya Sudani cyangwa se ikipe ya Peri ya Darkonovic n'ubundi. So reka duhere ku Rwanda rwa ikipe ya Apeli FC ya Darkonovic. Mwizamu ashobora guterekamo umuvandimwe Pavia Kanzana mu Nyakongo Brazzaville arabambe 32 mu mugongo. Mu mutima wa defense haraza ko harimo abavandimwe babiri ni Jean Clement na Tanshimimana Inoso. Urandi rw'imoso ni niyo mugabo Jean Claude team captain kabisa. Majes Kabushongo. Mugiye Rwanda rw'iburyo haza gucaho umuvandimwe n'uwundi byinjoje Biel bavanye make pia Marine FC. Sasa rero ubwo hagati mu kibuganiro uboneka Bosco Maestro kabisa gutoka gatsibo. Mugiye areza kwahagaranye na Lishmon ni Humphrey hey, kabisa musara avanye mu gihugu cyagana. Mugiye nanone aza kuza kuba ari kumwe na Thadio Rwanga engineer Maestro Yujiman. Mwamubonye isobana mu byongereza ara muri Tanzania bamubaza. Eh, teye ubwoba cyane. Thadio Rwanga engineer yakine keeping za Simba. Eh, ahanga hali ni second home avuga ati kari mu rwo hakabiri kuko na hantu yabaye cyane as a philosophy buryo cyo akina niyo mpamvu rero uyu musore aho bagomba kwanza mu kibuga kabisa engineer Thadio Rwanga urundi rumwe rero raza gucaho mu cyashije imbere barafinda mu gihe urundi ruhande rushaka gucaho umuvandimwe kabisa muzungu Arrivier bavanye muri equipe ya Bugesera FC baratakisha Maestro Kabushungu Victor Mpoma Chukwemeka barateye igitego rero equipe ya Think the Black Stars kabisa zo kwitera igitego kimwe cyashije equipe ya Aperi amanta turukumbi ubwo rero ni Victor Mpoma ariko numuvandimwe Mama dose yaraza kwari hafa ngaka kabisa minota mike yaraza kuyabwa kugira ngo akomeze yigaragaze so ekipe ya Amlek Bentus 11 ashaka kwanza rero kwa ngwa ekipe ya Amlek Bentus kwa ngwa mutoza Jose Gomez Kurwani kwa ekipi ya Amlek Bentus ubwo mwizamo ashaka kwanza mu mufandi mwe bamwitsa Muhammad Alpha Tai no munya Sudani mu mutima defense ari kwari yo bita Salamina ndetse na Abdulrahman Nikuku bazwa hagaranye urandi rumwe rwi ibumusacishaho mazi ni Muhammadine mu gihe urundi rwandi rw'uburyo baza gucisha captain Bashir Hagati mu kibuga batatu ni aba Karl Adams aza kwari kumwe na Musaba Kudman araza kandi kuba ahagaranye n'umuvandimwe Muhammad Mpaye n'umunya Senegal ubwo abawinga babiri arakoresha Musa Al Hussein n'umunya Sudan ndetse nobita Abrahaman ni kamasa kabisa mujyaza kwatukisha Yusuf El Hadi Muhammad yateye ubwo bacyane ubwo rero aba bakaba ari bo 11 ashobora kwanza mu Kumande Zombi abakorongo ekipe ya EPR Amtenson ekipe ya Al Merreickh Bentus so ekipe ya Al Merreickh Bentus na ekipi dafite ibigwi bikomeye cyane kuri ekipe ya Peri na ekipe mu byukuri nayo rino rushanwa nago irifitemo amateka meza haba no mu mikino y'amatsinda ya iri ya Afrika nyine ya ZAF Champions League ZAF Confederation Cup naga ekipi yegera kuri ekipe nyine iraho ngaho iciritse cyane mutazayitanya na El Merreickh mu gihugu cya Misiri ibikomeye cyane so iyi ekipe rero iherutse no gutsindwa na Yanga rwo na Sim ni Yanga Africa yes ibitego bitatu kubusa ubwo rero ni ekipe kandi nanone nakubwira ko yageze gukina hano mu Rwanda mu byibuke ku itariki 10 25 hari mu kwa 8 muri 22 gutyo baza kabisa bagakinira hariya ihuye na ekipe ya Otohodoy yara mu gihugu cya Congo Brazzaville n'uriya musore wo muri ekipe ya Rio Sport rwose basinyishije yarari muri iriya ekipe urabyibuka ko ariyo yitwe neza akayitsindira ibitego 13 kugira ngo abone kuza agatwana igikome nayo Bivuze ko ari ekipe ikinika bivuze ko ari ekipe wategura bivuze ko ari ekipe wakura horizilita kame modere ko nafite abasore bameze neza cyane ewa na basore bose bari tayari
kandi biteguye no gutanga resultats nziza cyane kuri ekipe y'ingabo umusore Nilishmonde Lampsey bavanye muri ekipe ya Smart ya Asante Kotoko FCR mu gihugu cya Ghana akazamo abafana bavanye muri Smart Taxi akazamo uyu Aliuswan nago ari kumpreferera cyane kuko ngo ari ibintu bitararangira buriya mu makontra ye ni na mpamvu rwose mutarabona bamwizereramo cyane ngo bamubanze muri wabo mutoza atari kumwikizere cyane ati bishobora no kuzagorana bikarangira rwose adakomezanyije na ekipi ya Pierre niyo mpamvu ari kwipreferera Nshimimana Innocent ndetse n'umuvandimwe n'igena Clément defense nziza ebana kumenera mu biba bigoye cyane n'igena Clément kubwira ko yiteguye kudwana guhangana ati ibintu ngo byari Yuswane ngazaza ngamuze ureka da ati nge niteguye guhangana kandi ngatanga byinshi mutoza akamikizere nkakina ati nge nzahangana sinago naje kwicara ati umunyamahanga nacyavuze imbere yanjye nange nakina kandi nkagera kubyo nifuza ngo nobita ni igena Clément mu magambo yaratangaje ku myitozo rero abasore mubo bagirageje kuvugisha bavuze ko rwose umutoza ati bamushima uburyo cyari ari kugenda akora ibintu nagerageje kuvugisha bamwe mu bafana bari yo hariyo ba Salpongo barambira ati rwose nabo bari gufatwa neza cyane mu buryo ariko ribo bari kwitunga kamemu bari kwishyura amahoteli amatike bari itegeye ariko ikijyanye nyine no kubaheza nyine respect ku kibuga bari kwashimira rwose akabona ko bari kumwe neza cyane eban match iraremere match aryoshye ibintu bimeze neza cyane mwo kabyaramwe so rero reka tujye turebe mu kanya gato ya resulta ko zibuze kuza kuba zimeze ubundi ngendaza kugaruka tureba statistics tureba nibindi byose byaranze umukino tugenda twanaliza tureba what is going on station de mike andaba kuna cyane mugire wa mahoro y'Imana mukande subscription kugira ngo buri kigano duteretseho mujye mukibona kugira ngo buri nkurushya mujye muyibona tubikora professional mudufashe kandi niba mukunda ekipe yanyu mujye muterekaho amadrapo mbona ama comment menshi uvuga izina ryawe wandike comment biba ari ibintu byiza cyane ubwo rero ndabashimiye reka tuzogaruka mu kanya gato tureba abakinnyi bagiye kuba rwose babanza makuranwa ekipe ya APRL kabisa bivuze ko ari ekipe ikinika bivuze ko ari ekipe wategura bivuze ko ari ekipe wakuraho resulta
kame modere ko nafite abasore bameze neza cyane ewa n'abasore bose bari tayari kandi biteguye no gutanga resultats nziza cyane kuri ekipe y'ingabo umusore Nilishmonde Lampsey bavanye muri ekipe ya Smart ya Asante Kotoko FCR mu gihugu cyagana akazamo bavanye bavanye muri Smart Taxi akazamo uyu Aliuswan nago ari kumprefera cyane kuko ngo ari ibintu bitararangira buriya mu contract ye ni na mpamvu rwose mutarabona bamwizereramo cyane ngo bamubanze muri wabo mutoza atari kumwikizere cyane ati bishobora no kuzagorana bikarangira rwose adakomezanye na ekipe ya Pierre niyo mpamvu ari kwipreferera Shimimana Inos ndetse n'umuvandimwe n'igena Clima Defense nziza ebana kumenera mu bibigoye cyane n'igena Clima kubwira ko yiteguye kudwana guhangana ati ibintu ngo byari Yusuane ngazaza ngamuze ureka da ati nge niteguye guhangana kandi ngatanga byinshi mutoza akamikizere ngakina ati nge nzahangana sitago naje kwicara ati umunyamahanga nacyavuze imbere yanjye nanjye nakina kandi ngagera kubyo nifuza ngo nobita ni igena Clima w'amagambo yaratangaje ku myitozo rero abasore mubo bagirageje kuvugisha bavuze ko rwose umutoza ati bamushima uburyo ki ari kugenda akora ibintu najyagije kuvugisha bamwe mu bafana bari yo hari yo basalpongo barambira ati rwose nabo bari gufatwa neza cyane mu buryo ariko ribo bari kwitunga kame mu bari kwishyura ama hoteli matiki bari itegeye ariko ikijyanye nyine no kubaheza nyine respect ku kibuga bari kwashimira rwose akabona ko bari kumwe neza cyane eban match iraremere match aryoshye ibintu bimeze neza cyane mwoka byaramwe so rero reka tujye streme mu kanya gato ya resulta ko zibuze kuza kuba zimeze ubundi ngendaza kugaruka tureba statistics tureba nibindi byose byaranze umukino tugenda twanaliza tureba what is going on stash the mic andaba kuna cyane mugire wa mahoro y'Imana mu kande subscription kugira ngo buri kigano duteretseho mujye mukibona kugira ngo buri nkuru nshya mujye muyibona tubikora professional mudufashe kandi niba mukunde kipe yanyu mujye mutereka amadrapo mbona ama comment menshi uvuga izina ryawe wandike comment biba ari ibintu byiza cyane ubwo rero ndabashimiye reka tuzogaruka mu kanya gato tureba resulta z'igice cya mbere ndetse n'ibindi byose biza kuranga umukino turongera twicarano tubisesengure tubigire neza cyane tubishyireho umucyo turi kumwe na cyatunanira mukane subscription njye ndabakunda cyane turi kumwe gatanu kandi uyu mukino tubane.